Ibirozi ugiye gutanga. Murabigaragaza se? Ngo ni ugushyira mu cyayi ye. Gusa ibyo byajya mu cyayi cyangwa ntabwo bahita bagishyiramo nonaha? Inkweto hano iri guheramo, nicyo kibazo. Bita Emily. Bimeze biti, Emily? Tugiye kukuroga. Bimeze gute, Emily? Nani mukoreye mbaye mbasobanurira namwe bariya barahita bataha. Yewe, wari unkuyemo ijisho, cameraman. Nimba ari cameraman, nimba ari sound man. Mu Rwanda cyo ya mbere ifite amaco meza. Cyusanzaniye akarabo. Ncwi, mwah. Guhorane mo bébé. Ariko yagiye. Nakuryamyeho mpita nsinzira koshe mana, urakunda iki? Kandi njye sinjye nshobora gusinzira ndyamye ku wundi muntu, ariko bibe byakunze. Ibaze ko ndi Uri gukamera? Bampaye akazi ngo mfate aba bantu. Behind the scene. Zivete ukuntu ankoresha. Uwanjye ni cyusa unzaniye akarabo. Uwanjye forever. Ego. Akarabo gasa neza. Gasa n'ikanzu yanjye n'ubundi ngo uriya ngo yamuteye inda. Mujye kubona iwanyu. Gasa ko ngashyiriye isimbi naka. Yesu we, upenyo. Cyadiriye ikigori. Utere agataburete, uri mwiza rata, nafunze naporotse. Ntabwo bashobora kuguhindura. Ndumva inama Gael yakugiriye uri kuyikurikiza. Gael yamugiriye neza. Yangira inama, bambwiye ati tugiye kuza ku kibuga cy'indege ngo tugogere indege yose. Yabagendekeye gute? Okay, Cyusa. Yes. Yeah, already. Hari ubwo urayishyiramo se? Wageze hano uti? Indabyo zirangiye. Hano nari mpari. Ndaturutse aho nturuka ni heza. Gutegereza muza n'ibice. Ndaturuka hariya. Ninturuka hariya se ndasimbuka, ndabigenza. Ushyiremo unyegeke. Muraba mundeba. Mu 1000. Reba nimuvugura. None se iyi telefone ko bidasa neza kandi nzi ko iPhone ziba zirenze? 16 ntabwo yasohoka, izindi zikiri mu kazi. N'ibyo muri kuvuga n'ubwo burozi arahari kubivuga. Barazicira 5 800. Ehehe. Ive ngiye kurekera.